mwana shaka kubaza ibintu nabonye muri ya noza nawe wabibonye kuri rasa mu biryo bamaye nari ndi kubonamo igihanga cy'umuntu ni ukuri kw'Imana da nanjye ko nta wundi muntu byabayeho uzi ko umva sinzi ko mbonamo urutoki rw'umuntu reka se urutoki nkajya ngira ngo sinzi ibyari ibyo mwana bashobora ko ugasa abandi ntibabagaburira amata ko y'abantu mwa oya da nari navuze ati ndaza kubikubasaho numve none ndumva nawe ari uko umva yewe we iyi pati sinzi uko yari imeze uzi ko narangije kurya mpita nshaka kurya mu musarani mwana numvishe nk'ubiwe byadanze nageze kuri toilette nsanga abantu bose birunze bari ku murongo ati jya inyuma reka nkubwire mwana sinzi uko bigenze irya pati twari twagiyemo hajya kiriya kijyamana tutazasubiramo niyo uriya mujama ariko papa ngo nkabagabana hari nama kuri ibi njya numva uzongera kurya inyama rero hari abatipe noneho bari nka batandatu barifatanyije bati kuguru k'umuntu ariko sha bino bintu sinzi kuguru k'umuntu ahubwo bashobora gufunga umwe oya da ubundi iyo bigize ukuri senetu ahubwo si waba gitenda bako narapanze ko kandi tuzasohoka tukajya mu Kagera ariko sabamwe muri tubabaje manje hari ibintu by'amavampire byakatse nyine abantu ngo sinzi ukuntu biraza kugenda sinzi muri iyi minsi wagira ngo sinzi ikibazo kiri kuvuka mu bantu ahubwo se buriya wiki ntabwo ibyo bintu bishoboka ngo baraye bamubuze okay ubwo ntacyo noneho kanze mbikurikirane ndebe ukuntu kanze ndebe ikintu nabikoraho mpamagare wa mutipe mani umvishe ibyabaye mani ese mani ubwo byatewe n'iki ubu noneho ahantu tugiye gutembera mani makuru uzasubira muri base oya ntabwo ibyo bintu biba bishoboka sinzi ukuntu bimeze umuntu wese uzongera kunumira muri bavide bambwiye ko bariye akaguru nibo bantanze ahubwo umutwe nabonye mu mana wendo bavide mwumve basore mwumve babaze ingofero se zimeze nk'izabazirunge gushaka iki umuntu bamuri akaguru ndetse kandi n'ibindi bikuru murabena aha ari aho byumvise nta muntu muvuze bari nawe ushaka kumurya ntabwo ari mwebwe mpuze numva bagurya abantu ngurya abantu umva mani mwumve mbabaze ikibazo ubundi bino bigofera nyine mwumve mbabaze wowe tunze mubaze sibyo dutuze twumvikane sibyo njyewe nyine ndo mu kerarugendo ndi kubibona ndi guturuka mu gihugu cyabwo uri mu kerarugendo wuzuye mu mateka nubwo nari umuzungu ariko nyine ndi umukerarugendo ndikumva ndurutse mu gihugu cyane ndi kubibona naje gusura muri iki gihugu cy'u Rwanda ariko numvishemo ikibazo cy'amavampire ariko by'abantu muri Kinyarwanda cyiza wagira ngo wavukiye i Kigali muri zino minsi ibintu biri kugira noneho baretse nkwere babiteze nkwere ikintu cyo kurya abantu ndikumva noneho hagenewe wari uvuga njyewe ngo umuntu bamuri kugura ese nishobora ko bamuri kugura aha ndakubwira ese ni ngombwa ko mbikubwira ubundi kwera icyo tubaza ndagira ngo umbaze njye nyine kugira ngo menye amakuru neza y'igihugu cyanjye reka nkubwire ahantu ugiye gutambuka witonde tuvuye muri bavide y'umujyama wacu ariko birthday ariko wumva uzi ko mwisani bamaye ngaba witonze mbonye minuza indira gato urabuninza oya da allo aragira mbabwire se mpuye n'abatipe bari kwivugisha ibintu byo kurya umuntu nta n'umwe uri buze kuncika nyine tu nta n'umwe urancika nyine mugire vuba muzane iyo panda kandi dutwara abantu ntabwo ari twebwe umwe nabo bari kuvuga ku bintu byo kuvuga ngo bavuze ngo bariyemo umuntu ubanguke vuba arabeshya ibintu nababwiraga mani ni aya kuduruze ntabwo byari sawa ibintu ndi
kubabwirana ibyo mani none se cyaba cyambaye igice kikaba gifite ubwenge mukumva ibintu mani none se ibintu by'akaguru mani ku isahani nitwe twagatetse nitwe twakabaze icyo kinariye ni wowe warungaburiye ikintu gende kubabwirana ntabwo agakoze biriya bintu wowe sinzi n'inturuka bwuwe muri icyo cyane ndi kubabwira kinariye ni wowe oya abantu bari gupfira mani umva ariko se mwana duhururiza koko niba ndi kubabwira byumvikana ikigiye kunatekereza ukambwira ngo umuntu ngo bafashe akaguru ke ngo bakagashyira ku isahani ukumva ngo nta kibazo none se bari bashizemo kabiri abangaba nibo baca amaguru twariye ibintu kinariye rwose nibo baziciye umva mwana singiye kugumana nanjye batanwarira kanjye rwose mwana